ngo nibo bahirwa. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 5 murongo wa 6. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 5 murongo wa 6 haravuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko ari bo bazahazwa. Haleluya. Bazahazwa, bazanyurwa, bazaryoherwa mva. Amen. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko ari bo bazahazwa. Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana iravuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gutunganira Imana. Hahirwa umwana muto, umuntu mukuru, umuntu ushaje se, ariko ufite inzara n'inyota byo gutunganira Imana. Haleluya. Uwo nguwo azahazwa. Ngo hahirwa bafite inzara n'inyota byo gutunganira Imana kuko ari bo bazahazwa. Imana ishimwe cyane. Bafite inzara imwe n'inyota y'ikintu kimwe byo gutunganira Imana. Imana ishimwe cyane. Wabasanga bacuruza, wabasanga babwiriza, wabasanga barera abana, wabasanga baririmba, wabasanga bari mu baciriritse mu buzima, wabasanga bari mu isi yahaye icyubahiro, ariko bahuriye ku kintu kimwe, inzara n'inyota byo gutunganira Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe ku byo Yesu yakoze, tukabarwaho gutunganira Imana tutakoreye. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi ijuru iyo rindebye, iyo rikurebye ngo risanga uri ugutungana kw'Imana. Imana ishimwe cyane. Uri ugukiranuka kw'Imana muri Kristo Yesu. Iyo niyo ntangiriro. Imana ishimwe cyane. Nkabibarwaho ntabikoreye, ukabiborwaho ntacyo urakora, nta murimo mwiza, nta gukiranuka namba, nk'uko cya gisambo ku musaraba cyabibazweho, kitabatijwe, kitasabye imbabazi, kitashubije iby'abandi cyariye. Imana ishimwe cyane. Ariko cyareba umwana w'Imana mu maso. Haleluya. Kikabwira igisambo kigenzi cyacyo ngo twebwe turazira ibyo twakoze, ariko uyu ni umukiranutsi w'Imana. Haleluya. Kikamwizera, kikamubwira ngo nugera mu bwami bwawe uzanyibuke. Yesu akamubwira ati mu kanya gato ngewe nawe turaza kubana hehe? Muri paradizo y'Imana. Uko niko umuntu abarwaho ibintu atakoreye. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu wabimenye amukunda cyane, amukunda cyane, amukunda cyane. Haravuga ati nta kindi imbere hano ku isi uretse gusa nk'ugerageza kukwitura urwo wankunze. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Abo rero uwo murimo wakoretse muri bo, abo ngabo babazwaho gukiranuka kw'Imana batabikoreye, hari inyota y'igitangaza itashira, itarangirayo, ivuka mu mitima yabo, inyota yo gutunganira wabakunzi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Bashobora kuyitakaza, ni nacyo umwanzi abashaka, iyo badakomeje kurira ku byabakijije, iyo iby'isi bibarangaje bikabakamura bikabamara imbaraga, iyo ibyago n'amakuba bibagezemo bishobora kubakamura iyo nyota. Ariko nagira ngo nkubwire icyo data ashaka, nuko utatakaza iyo nzara. Kandi nagira ngo nkubwire icyo umwanzi ahiga mu buzima bwawe, nuko watakaza iyo nzara. Iyi mirimo yindi yose twakora ntabwo ikanga Satani. Kuririmba, kubwiriza, gutanga, kugera ku byiza ntago bimutera ubwoba namba. Ariko iyo arungurutse mu mutima w'umuntu, agasanga yaba acaga amafaranga menshi, agasanga yaba abyara, agasanga yaba arimo kurera, agasanga yaba arimo kwamamara, agasanga yaba ahinga, agasanga yaba acuruza ibintu bikomeye byo mukiri, ariko yarunguruka mu mutima we agasanga inzara n'inyota byo gutunganira Imana biracyahari, uwo nguwo Satani aramutinya. Imana ishimwe cyane. Iyo umwanzi aduteza amakuba n'ibyago, iyo umwanzi aduteza kuba busy, agira ngo mwihane icyaha cyo kuba busy. Imana ishimwe cyane. Iyo aduteza kuba busy, icyo ahiga ni icyo ngicyo, ni ukugira ngo utakaze inzara n'inyota byo gutunganira Imana. Kuko data ntiyigeze atugenera kuba mu buzima bwo hagati na hagati. Iyo avuga ubwambi bwe yaravuze ngo bugereranywa n'umuntu wari urimo ahinga, ngo akagwa ku mabuye y'igiciro cyinshi, akagwa kuri trezor, akagwa ku izahabu, bikamutera kugurisha ibindi muri make ibindi bintu byose byahise byamburwa agaciro. Kandi iyi si ifite ibintu byiza, kubyara biraryoha, kugira amanota ukabona amadiplome biraryoha, kubona amapromosiyo mu kazi biraryoha, ni ibintu byiza. Ariko abonye ubwo bwami, ibindi bintu byose bitakaza agaciro. Shuti y'Imana,
ntabwo ubwami bw'Imana ari ikintu cyashyirwa muri bimwe mu byo dutunze, muri bimwe mu byo tuzabona, ntibigereranywa, ntibinegeranye. Haleluya. Niyo mpamvu uwo bwagezemo by'ukuri ahorana umuriro waka mu mutima we, ahorana ishyaka, ahorana gushyuha. Urabona ifite nk'ikintu cyiza kizakubaho, ufite ubuntu bw'ubushyuhe. Abagize ubukwe vuba aha ngaha, Imana ishimwe cyane, ni ukuvuga ngo uburyohewe n'ubwo bukwe, uburota ibyo birori uko bizamera, nta nubwo wakwibuza kubitekerezaho. Imana ishimwe cyane. Iyo uryamye uri umukobwa ureba agakanzu k'umweru uzaba wambaye, ukabona dekorasiyo, ukabona, ntushobora kwibuza kubitekerezaho, kuko hari ikintu cyiza cyenda kukubaho. Rero nshuti z'Imana, abera benshi bari mu bitotsi gutekereza ku bukwe bw'umwana w'intama. Haleluya. Kuryoherwa n'ubwami bw'agakiza, kuryoherwa na Kristo birakonje, byarazimye. Ariko reka mbabwire ko atari byo twagenewe. Imana ishimwe cyane. Icyo twahawe ntikigira agaciro kagereranywa nacyo mu isi. Niyo mpamvu ntiwemerewe kubaho warazimye. Mu mutima wawe hagomba kuba hagurumana urukundo rwa Kristo, harimo ishyaka ritazima. Haleluya. Harimo umwete wo kuzamubona no kumubwira abandi ngo muzamubone muri benshi. Urimo umubaza uti, mu minsi ntije inaha uranshaka wiki? Mbe ngukorera iki mu gihe ntaragusanga? Mbe nguhagarariye nte? Mbe nkuvuga nte? Mbe nkugaragaza nte mu gihe ntaragusanga? Umwanzi rero yazimije abera. Batangiye bakunda Imana, bayishaka n'umutima, ariko arabazimya, abazimisha ibintu bitandukanye. Kandi icyo azimisha abera ntabwo ari ikintu kibi, kuko ikibi uragihunga. Igiteye abera akaga uyu munsi ni ibintu biri legitime, ni ibintu byemewe. None se umuntu yagiye gukora agashaka amafaranga ntibyemewe? Atibye imisoro, nta kintu yakoze, yarimo ahugira mu bana mu kubarera, se niba byemewe? Y'amashuri se mutwaye ubwenge cyane akaba arimo yiga, si ibintu se byemewe? Ni ibintu biri legitime. Umutego uri mubera ubateye kutabira, gutakaza ishyaka ry'Imana, ni ibintu biri legitime. Ubwo ntituvuze iby'ibyaha n'iby'ibiki, abo ngabo baba bakubiswe bikomeye, ariko turimo turavuga kuburira Imana inzara n'inyota byo gukiranuka. Ukaba ufite inzara y'ikindi kintu kandi ukagitindamo, kikaba kinini muri wowe, ukagira inzara ya achievement runaka ushaka kuzageraho, ikintu wateruye, igiproject runaka ushaka kuzageraho, urusengero ushaka kubaka, imirimo sindi ushaka gukora, ariko bikagenda bigatwara umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose no kureba kwawe kose. Ukabita, ni byiza, iyo mirimo ni myiza, ariko hagati aho ushaka kubigeramo ukabitakarizamo ya nzara n'inyota byo gutunganira Imana. Byabaye umutego ku buzima bw'abera. Niyo mpamvu mbinginga ngo twinginge Imana, ubwire Imana uti, Imana, mu minsi ntije hano ku isi, ndindira inzara n'inyota byo kukubona, ndindira kutarangazwa n'ikintu, ndindira muri ibi bikorwa wampamagariye, ariko umutima wanjye wihariwe nawe, kuko umutima we nutiharirwa n'Imana, n'ibyaha bizakubasha, amakuba y'isi azagukonjesha, ibyago n'amakuba bizakuzimya, icyo wagombaga gukorera Imana ntukibashe. Isi irakakaye, yuzuye ibintu bishaka kukuzimya. Imana itugirire neza. Haleluya. Iyi nzara rero niyo umwanzi agambiriye kwambura abera, kandi yagiye ayambura bamwe muri twebwe. Iyi nzara yo kwegera Imana nta handi ikomoka, iyi nzara yo gukiranukira Imana nta handi ikomoka, ikomoka mu kwegerezwa isoko yo gukiranuka, ari Yesu Kristo. Haleluya. Uko twegerana nawe, we soko yo gukiranuka, niko inyota yo gukiranukira Imana, inyota yo gutunganira Imana irushaho kugwirira muri twebwe. Kure ye, umuntu ashobora kuba kure kandi ari mu mirimo yitwiye, umuntu ashobora kuba kure kandi ahugiye mu bintu byiza, hanyuma inyota ikamukamukamo, inyota ikamushiramo. Imana itugirire neza. Haleluya. Nongere mbivuge ngo bashobora guhugira mu bintu bitari bibi, ariko bigatwara umutima wabo n'ubwenge bwabo, bagatura intanganka bazahora, bakerera data imbuto nkeya, kuko amaso yabo n'ubuzima bwabo bwacomotse kuri Kristo, kandi basa nk'abagihari. Reka turebe gatoya aba bavandimwe babiri b'abakobwa, Mariya na Marita. Iyi nkuru murayizi, ariko yongera ikangura umutima wawe. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 10 umurongo wa 38 kugeza kuri 42. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 10 38 kugeza kuri 42. Mwuka wera arimo arabaza umutima wawe ngo ni igiki kiwushishikaje? Umutima wawe ukangukiye iki? Umutima wawe ushishikajwe n'iki? Ni igiki kirimo? Ni igiki urarurota? Ni igiki ubyukiramo ibyutse? Ni igiki wirizaho umutima amasaha menshi? Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka 10:38 kugeza kuri 42. Ngo nuko bakigenda bajya mu kirorero,
umugore witwaga Marita aramwakira amujyana iwe. Aba bantu bari inshuti za Yesu, bumva bari bafite na Yesu umwanya, kandi yakundaga kujya mu rugo rw'iwabo kenshi. Nguwo yari afite mwene se witwaga Mariya, yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye. Mwumvise? Biragaragara ko Marita ari wari mukuru kuko urugo ruramwitirirwa. Bakigenda bajya mu kirori, umugore witwa Marita aramwakira amujyana iwe. Uwo yari afite mwene se witwaga Mariya, yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye. Ngo ariko Marita yarahagaritswe umutima, yarahagaritswe umutima. Yakoraga imirimo gusa, ariko umutima wari uhagaze kubw'imirimo itari mibi. Kwakira abashyitsi, kuba umugore uri responsible, witaye ku rugo rwawe, ibyo bintu si byiza se? Ariko umutima wari uhagaritswe nabyo. Imana itugirire imbabazi. Marita yarahagaritswe umutima n'imirimo myinshi yo kuzimana. Aho bigeze aramwegera, aramubaza ati databuja, wegereye Yesu, aramubaza ati databuja, ntibikubabaje yuko mwene data yampariye imirimo, wamubwiye akamfasha? Umwami Yesu aramusubiza ati Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi. Marita, Marita, iyo umuntu ahamagaye izindi nshuro ebyiri no kugira ngo akurure attention ye, acapturing attention ye. Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi. Ndagira ngo mbabwire ko Marita atarimo yirushya mu byaha, atarimo yirushya mu bintu bibi. Iyi mirimo yari ijyanye no kwakira abashyitsi, ariko umutima wa Marita wari watwawe n'iyo mirimo. Nshuti z'Imana, bera bakundwa, ukubira ishyaka ry'iby'ubwami bw'Imana kuba rigurukana muri twebwe, icyo data ntegerejeho, icyo yandemeye. Haleluya. Gutekereza ku cyo nshaka mu misa ntije. Iteka iyo umuntu abishyizeho umutima, ahorana ishyaka n'umwete ridashobora kuzimwa n'ikintu na kimwe, ritazimwa n'icyago, ritazimwa n'icyaha, ritazimwa n'ikintu na kimwe. Niyo mpamvu iyo Satani ashaka kuducogoza, ikintu cya mbere azakwaka ni iryo shyaka rigurumana n'uwo muriro waka muri wowe, kuko umuriro ni waka muri wowe ntushobora kuba akazuyaza. Nta kintu na kimwe umwanzi yakubashisha, ariko iyo wazimye, ikintu cyose kizakubasha. Marita, Marita, urirushya wiganyira muri byinshi. Ndagira ngo aka kantu kagumane. Abantu bakijijwe by'ukuri ntago batura mu byaha. Ashobora kugira ibyago akagisitaraho. Uretse ko njya nibaza, ese iyo umuntu ari mu nzira agasitara ku giti kiri ahantu wenda batemye nabi, akagisitaraho ku inshuro ya mbere, yagarutse muri iyo nzira yongera akagisitaraho? No, abaramenye ko hari ikibazo aragikatira. Uzibaza nusitara ahantu hamwe rimwe kabiri gatatu, uzabwira umwami ariko naba narakumenye. Ese twarahuye nimba sitara ahantu hamwe? Kuko ijambo ry'Imana tubwira mu nzandiko za Yohani handi inyuma igice cya 5 ngira ngo haratubwira ngo uwabyawe n'Imana wese agira gute? Anesha iby'isi. Bibiliya yaravuze ngo icyabyawe n'Imana, ariko n'uwabyawe n'Imana wese anesha iby'isi. Ngo kandi ukuri ko kunesha kwacu ni ukwizera kwacu. Imana ishimwe cyane. Kristo cyo kuze muri njyewe kimpa imbaraga zo kudasitara ahantu hamwe rimwe kabiri gatatu. Oya, shobora kwasitara mu ntambwe za mbere, ejo nkaba naharenze, ejo nkaba namenye gusimbuka kubw'umwuka wera uri muri twebwe. Imana ishimwe cyane. Ariko uyu muriganya Satani ateje abana b'Imana gusinzira mu bintu byemewe, ibintu biri legitime, ibintu waganira n'umuntu w'umugabo ufite ubwenge akavuga ati wi ibintu biri raisonnable, wi waganira n'umugore wibeshye akavuga ati wi ibintu bigawa gusa n'umwuka w'Imana, ibintu mu bwenge bw'isi twumva perfect, ibintu bibi. Ibyo nibyo byazimije abera, kandi umwanzi si icyabagambiriye abagira ngo numara kuzima, kuko ikintu kitaka umuriro amasazi yagitonda, ibyagitinyaga byakigarukaho. niwo mutego muri iki gihe. Niko umwuka w'Imana yashyize ku mutima wanjye nkubwire, nanjye nibwira mbwira n'abandi bera ijwi ryanjye rizabasha kugera. Imana itugirire imbabazi. Umutima utabira kubw'Imana, umutima watakaje inzara n'inyota byo gutunganira Imana, uri mu manegeka yo kuzakoreshwa n'ibyo wari wararenze. Uri mu manegeka wo gushidikanya urukundo rw'Imana. Uri mu manegeka wo kubaza ngo ariko ubundi iranzi irankunda, si umuntu biri kumwe nanjye. Uri mu manegeka wo gufata ibyemezo utagafashe mu buzima busanzwe nk'umwana w'Imana wakijijwe. Imana itugirire neza. Haleluya.
umwami Yesu aramusubiza ati kuri 41, Marita Marita, uriganyira wirushya muri byinshi, ariko ngombwa ni kimwe. Bwira umutima wawe ngo ngombwa ni kimwe. Curuza ntunguka, ngombwa ni kimwe. Bitampiriye, ngombwa ni kimwe. Haleluya. Nabyaye nahiriwe mu rubyaro, ngombwa ni kimwe. Byanze, ngombwa ni kimwe. Mfite izina ryamamaye mu gihugu, ngombwa ni kimwe. Haleluya. Ngombwa ni kimwe. Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa. Umugabane mwiza se yahisemo n'uwuhe? Yari yicaye ku birenge bya Yesu yumva ijambo rye. Isi iratangaje. Isi yashyize urusaku ahantu hose. Urusaku ahantu hose. Niyo twiryamiye iwacu twumva indirimbo tudakunda ariko ziba zitugeraho muri weekend. Namwe mujya muzumva mutuye. Ndimo guserereza umwana tubana ejo bundi harimo aka Bob Marley kamaze kuvamo hazamo akikinyarwanda za karahanyuze rye zitunguke. Yego kakarahanyuze arimo akabyina nkajya numva arimo aserereka ibirenge namubwine karagutwaye we. Isi yasize urusaku ahantu hose. Telefone zacu zirimo urusaku. Dufite urusaku ahantu hose. Niyo mpamvu itorero tudafite imbaraga, kuko umwanzi arabizi ko iyo wazimye ntacyo wamutwara. Akurangarije mu byiza ntacyo wamutwara. Amagambo y'Imana akaba makeya muri twebwe. Niyo mpamvu y'amagambo y'Imana abaye makeya muri twebwe igihe azakurasa umwambi we, kuko aturasa imyambi mibi yaka umuriro. Niko Pawulo yatwandikiye mu Efeso igice cya 6. Nakurasa umwambi we waka umuriro azakubasha, kuko umaranye iminsi urusaku mu matwi yawe, umaranye iminsi urusaku mu maso yawe. Nongere nkwibutse ngo rushobora kuba urusaku rw'ibintu bisa nk'aho ari byiza, ariko biragukamura imbaraga. Magambo y'Imana agashira muri wowe, byiringiro bitagajuka bigashira muri wowe, ugatura mu isi nk'uzayihoramo, bigatuma wanduranirizamo, bigatuma ushaka ibyayo, bigatuma wumva abantu baragusize, bigatuma ukura amaso n'umutima kwibaza ngo ese Imana iranshakaho iki? Ese ubu ngubu isi yose iramutse inkomeye amashyi, ariko data yumiwe harimo avuga ati Sorotanse ko tumutakaje, nyamara isi irimo kumpa amashyi, byamara iki? Imana itugirira imbabazi. Icyaha cyo kuba bizi, icyaha cyo guhuga, kuko icyaha cyo guhuga ntikirangirira mu cyaha cyo guhuga. Umwanzi abazi icyo arimo yubaka, abazi neza ko azagera igihe akagutinyura ibyo watinyaga, abazi neza ko azakuzimya urukundo rw'agakiza, urukundo rwa Kristo rugakamuka muri wowe. Imana itugirira imbabazi. Ngombwa ni kimwe, kandi Mariya yahisemo umugabane mwiza atazakwa. Ese turimo turavuga ngo tuve mu kazi? Oya, tugakore cyane. Ese turekeraho kwiga? Oya, twige cyane. Ariko umuntu ashobora kwiga ubwenge bujya mu mutwe, umutima wuzuye Yesu. Umuntu ashobora gucuruza akora imibare na kontabilite sinzi n'ibindi byose, umutima wuzuye Yesu. Umutima nutuzura Yesu uziba imisoro. Umutima nutuzura Yesu uzabeshyaho gatoya. Umutima nutuzura Yesu uzagirira ishyari umuturanyi wawe winjije abakiriya benshi gura. Umutima nutuzura Yesu abantu bazashima Imana ahangaha. Umutima wawe ubabare nkaho wavuze ngo Mana wewe wagiriye neza uriya mwana w'umuhungu wakishije umwana wa pasiteri, nawe iyo neza uzayicisha iwacu. Wewe wahaye bariya ababyeyi bana bagatsinda amanota, iyo neza izagera iwacu. Umutima nutuzura Yesu agashyari kazahinguka, uzabihirwa n'urugendo. Umutima nutuzura Yesu uzajya gushaka umutima ubapfumu. Umuntu ashaka kugira ngo aho ariko biruzuye. Rusengero nkaba ndukunda, no kuririmba nkaba mbikunda, nanasenga ngo Imana izangirire neza, ariko kuko umutima wakonje kigeragezo kikankubita, abajyanama bakaboneka bati nyamara hari umuntu ufite umuti w'igikundiro. Imana ishimwe cyane. Hari umuntu ufite umuti w'igikundiro, mukobwa ugize imyaka 40 ni umuti gusa. Baranabigusobanurira bakanabitubwira bagatubwira ati ariko nanasenga, abafite na Bibiliya yaranasenga, ariko ni umuti w'igikundiro gusa ukaraba. Umuti w'igikundiro. Umutima nutabira kubw'urukundo rw'Imana muri wowe, ushobora no kutajya mu byaha, akaba ariko tuvuga, ariko ntiwerere data imbuto yaragutegerejeho. Ibyago n'amakuba, imibabaro yatuzimirije impano nyinshi nziza zari mu bera zatugiraga umumaro mu itorero, zirazima kubwo gupfusha, zirazima kubwo kurwaza, zirazima kubw'ibyago, zirazima kubw'ubukene, zirazima turabatakaza, kandi bari ingingo nziza zidufitiye umumaro mu bwami bwa data. Umwanzi yakuze mu cyaha agutega icyago.
kikagukamura ariko iyo umutima ubirira icyagura gisimbuka, uhora wongerwamo imbaraga nk'izikiza, uratumbagira mu kirere, uragenda n'ucogora. Haleluya, ugenda wongerwamo imbaraga, kandi uko dusoza mu mubiri umutima wacu urushaho gutoha. Mana ishimwe cyane. Ubundi imyaka mu gakiza yagenewe kugenda iba myiza kurushaho, ntabwo yagenewe kugenda izima. Yagenewe kugenda iba myiza. Mariya yahisemo umugabane mwiza atazigera yamburwa. Ngombwa ni kimwe, kandi ikintu Mariya yari yakoze kiroroshye, kwicara ku birenge bya Yesu no kumutega amatwi. Haleluya, Mana itugire neza. Nta kintu watura Imana kinejeje nko kuyiha your full attention yawe, attention yawe yose. Nta turo buriya gutanga amafaranga, nanjye vuga ngo biroroshye kwa n'igihe bigorana, cyane cyane iyo yabaye menshi. Kayaba kubita mu mibare kumva Mana kabisa, Mana iranyibye, irakwibye se wahawe nande? Imana ishimwe cyane. Ariko nanyangumire ko byoroheje cyane kuruta kuyiha umutima wawe wose. Full attention yawe Imana ikayitunga, igahora ari y'Imana. Urimo urongora igahora ari y'Imana, urimo wunguka kabifitwe n'Imana. Wagize ibyago byo guhomba, umutima wawe n'ubwenge bwawe bigahora byerekeye ku Mana. Nibwo isi itazakubasha. Uzatambuka mu bihe byose, byiza ntacyo bizagutwara, ibibi ntacyo bizagutwara. Abantu ntibicwa n'ibihe bibi gusa, abantu bazimwa n'ibihe byiza, ibihe byo kunguka. Mana itugirire neza. Umugaragu w'Imana yaranditse Dawidi muri Zaburi ya 63, Zaburi ya 63 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 9. Isengesho ryanjye nawe uribe guhora twifuza iyi nzara n'inyota byo gutunganira Imana. Isi iradushuka, turi mu gihe cy'amafoto, turi mu gihe cyo kwifotoza, turi mu gihe kibigaragara bikubita, kandi turi mu gihe badashobora kubasha gufotora umutima wanjye. Bakubita video yanjye hariya, ariko ntibakubita y'umutima wanjye. Ariko mu mutima Data arebayo, ukamubera ituro rihumura neza, cyangwa ukamutera kwifata kwitama, ukavuga uti n'ubuntu bwose twahaye Rutansi, n'imbabazi zose yagiriwe, n'igishoro cy'amaraso Yesu twatanze kubwe, n'amabanga y'ubwami yose twamumenyesheje. Mutima arawutwimye pe. Umutima wacu hamenywa n'Imana, hakamenywa natwe ubwacu. Umutima wifuza gutunganira Imana muri iyi si iteje isereri, muri iyi si irimo akaduruvayo. Umutima wifuza kunezeza Imana, umutima udasinda amashyi y'abantu, umutima udasinda ibitutsi by'abantu. Umwami wacu Yesu Kristo yari yarabishoboye. Ngo igihe kimwe baramushatse ngo bamwimike bamugira umwami, ngo arabiyufura bacamo aragenda. Ikindi gihe baramutuka ngo nabambwe, handi bakavuga ngo dore ngo Belzebul umutware w'abadayimoni ni wo umuha gukora biriya byose. Nta cyamufashe, ntiyafashwe n'ibyiza, ntiyafashwe n'ibibi. Data duhe gupfa ku byiza no gupfa ku bibi, kugira ngo umutima wacu wiharirwe nawe. Haleluya. Ku musaraba yaravuze ngo Data ubabare ko batazi icyo bakora. Mu bitutsi byinshi, mu kwanga nabo yaremye, mu kwambara ubusa no gukorwa n'isoni, umutima uruvuga ngo Data ubabare ko batazi icyo bakora. Mu gatsamba ka Getsimani ibintu bikomeye, Data arimo amukuraho amaso kubw'ibyaha byawe n'ibyanjye. Aravuga ngo Data niba bishoboka iki gikombe kindenze, ariko bize kuba uko nshaka. Uno umutima wihariwe n'Imana. Haleluya, haleluya. Ikindi gihe kimwe abigishwa baramubwira ati tukurwanirire ngizi inkota. Aravuga ngo ubwami bwanjye si ubw'inaha ngaha. Iyo ubwami bwanjye wari ubw'ino, mabwiye Data kohereza legiyoni ngabo ibihumbi bingahe bakaza b'abamarayika bakandwanirira, ariko ubwami bwanjye si ubw'inaha ngaha. Nshuti z'Imana, tuzataha mu ijuru, turi abagenzi. Ni gute igihugu wasuye kigufata kikakwamura imbaraga, ubutunzi bwacyo bukakunezeza? Turi mu gihugu twasuye kikatuzimya. Turi mu gihugu twasuye, kandi tuwafite umurimo umwe wo kurushaho gusa na Yesu no kubwira abandi ibye, kugira ngo tuzatware benshi. Ariko iyo umutima wakonje, ishyaka ry'abarimbuka riragucika. Ubabazwa n'ibyawe gusa, n'utunota twawe, n'udufaranga twawe, n'utwana wibyariye.
hari igihe kimwe nari musezera ku murimo w'Imana, yararondogoye umubyeyi amaze gusaza no kujya mubyihanganira. Hari igihe kimwe nari gusezera ku Mana, ndimo gusezera ku murimo wari ungoye, numvaga ari kure, ndimo mvunika, ndimo nyibwira ndi dore Mana rwose nigera i Kigali nta nubwo nzicara, nzagukorera hirya no hino mu byaho, ariko mbabarira we, dore abana banjye nabazanye mu mashuri y'icyaro, dore ndibirimo kugenda Mana. Imana irambwira ngo, ndimo nyibwira ngo abana banjye ndabasiga umwanya, irambwira ngo namba nawe abawe baragufite. Hanyuma saba abana banjye bose batagira n'ababyeyi bari mu kabari, abandi babaye indaya, bo bazabwirwa nande ibyanjye? Imana ifite abana, ifite abahungu n'abakobwa ikunda, ariko barimo bagana mu irimbukiro, bazabwirwa nande? N'abafite umuriro w'Imana ugurumana muri bo. Umuriro w'Imana nutagurumana muri wowe, uzashaka ibyawe mu bya Kristo, uzamera nka biriya Pawulo yavuze mu Bafilipi, arimo avuga ngo simfite undi duhuje umutima nshobora kubatumaho uretse Timoteyo, we yabanye nanjye nk'uko umwana akorana na se, nguwo ndabizi neza ngo azita ku byanyu nk'uko nakabyitayo, ngo kuko abandi bose basigaye bashaka ibyabo. Mutima nukonja uzashaka inyungu mu bwami bwa data zinahangaha. Mu byo data yaguhamagariye uzakubitamwe imibare, uravuga uti ndaririmba bahari, niba badahari sindirimba, ndabwiriza aho bisa neza, aho bidasa neza sinjyayo. Uzakonjana Imana. Imana itugirira imbabazi, Imana itera ishyaka umutima wawe, Imana ikangura umutima wanjye, iturinde kuzimira inahangaha. Iwacu sino, turi abagenzi, byiza byose Imana iduha n'ibikoresho byo kumuhesha icyubahiro. Haleluya. Nibibi kandi wacamo si ibyo kukwica, nibyo gutyaza amaboko yawe ngo umenye kurwana. Ijambo ry'Imana tuvuga muri Zaburi 119 ngo ntarababazwa narayobaga, ariko uyu munsi nitondera ijambo ryawe. Haleluya. Ngo wigisha amaboko yanjye kurwana, bituma fora imiheto y'umuringa. Hari intambara utahura nazo, utahuye nazo, udashobora kumenya ibindi bikurikiyeho. Garuka ruta Zaburi ya 63 umurongo wa mbere kugeza ku wa 9. Haleluya. Nari ngikubwira ngo nta kintu watura Imana, nta turo wabona Imana rinejeje nko kuyiha attention yawe yose, umutima wawe wose. Waba urimo kujya kurangura mu Bushinwa, umutima wawe wihariwe n'Imana. Ugana taki sinzi hehe, umutima wawe wihariwe n'Imana. Bucuruzi bwanze, umutima wawe wihariwe n'Imana. Bwakunze, umutima wawe wihariwe n'Imana. Haleluya. Nuko umugaragu w'Imana yari arimo ahunga, wari mu butayu bw'Iyuda, yaragiye kwihisha. Zaburi ya 63 umva umutima wamenyanye n'Imana. Ngo ni Zaburi ya Dawidi yahimbye ubwo yari ari mu butayu bw'Iyuda. Umurongo wa 2 ngo Mana ni wowe Imana yanjye, ndazindukira kugushakana umutima wanjye. Mana ni wowe Imana yanjye, ndazindukira kugushaka, biranzindura. Umutima wanjye ukugirira inyota, umubiri wanjye ugukumburira mu gihugu cyumye, kiruhijwe n'amapfa kitagira amazi. Uko niko nagutumbiriye ahera hawe, kugira ngo ndebe imbaraga zawe n'ubwiza bwawe. Ari mu butayu, ari wenyine, ariko aryohewe no kubona Imana ye. Haleluya. Umutima we urazindukira gushaka Imana, umutima we uragirira Imana inyota, umubiri we urakumburira Imana muri icyo gihugu cyumagaye. Nta nubwo arimo yibwira ati ngwino ntabana usubize aho navuye munga, ahubwo arashaka kubaho kw'Imana mu bihe nyamara bigoye, ariko arashaka kubaho kw'Imana. Umurongo wa 4 ngo kuko imbabazi zawe ari zo gukundwa kuruta ubugingo, iminwa yanjye izagushima. Uko niko nzaguhimbaza nkiriho, izina ryawe niryo nzamanikira amaboko, nta kindi nzarangarira, nta kindi kizantwara umutima. Haleluya. Ngo niko nzaguhimbaza nkiriho, izina ryawe niryo nzamanikira amaboko. Umutima wanjye uzahazwa nk'uriye umusokoro n'umubyibuho, akanwa kanjye kazagushimisha iminwa yishima. Uyu mugabo bivuga ni umugabo watunze, ni umugabo wasogongeye ibyiza. Haleluya. Wasogongeye ibyiza hakabaho kugereranya. Hari igihe tuba tudafite n'ibyo tugereranya byinshi, warabaye mu bintu bimwe, nuko umuntu akaba yavuga ati vugira nyine ati sowe kuzi ibintu bimwe, ariko yarasogongeye. Yarasogongeye ku mashakwe n'imbyino, yarasogongeye ku bitaramo bitarangira, yarasogongeye ku bukire, yarasogongeye gushagarwa n'abantu, ariko agiye gushyira ku munzani asanga nta kintu kimwe cyamurutira kubaho kw'Imana. Haleluya. Asanga nta kintu cyaryohera umutima, ngo umutima wanjye uzahazwa nk'uri umusokoro n'ubyo, akanwa kanjye kazagushimisha iminwa yishima. Muri make kubana n'Imana bimuryoheye kuruta izo ndirimbo, kuruta ibyo bitaramo, kuruta ameza ateguye neza ya cyami. Murabizi hahora hameze nk'ababaye ibirori. Nguko nzakwibukira ku buriri bwanjye, nzagutegereza mu bicuku by'ijoro, umutima wanjye uzahora ugukumbuye. Haleluya. Ndinginga Imana ngo iduhe inyota abakundwa, iduhe inyota abakundwa, iduhe inyota. Data duhe inyota, akura ibitagira umumaro mu matwi yawe, akura ibitagira umumaro imbere y'amaso yawe.
aguhe gukumbura kubana nawe. Nta kintu isi ifite, nta kintu isi itanga cyangana no kubaho kw'Imana. Kubaho kw'Imana bakunda kugutera umubyibuho ukajya wisetsa uri wenyine mu nzu, ukajya wumva ibineza neza isi itabasha kukwambura, ukajya umera nk'udatuye inahangaha kandi uhatuye. Kubaho kw'Imana. Data kuduhe, Data dukure mu bisindisha, Data dukure mu kuburira umwanya, Data kura umutima wacu kubishira kubuza umumaro muke. Tubona abatoya batanezezwa no kuba mu bantu gusa, ariko basha no kunezezwa kuba bonyine n'Imana yabo. Umuntu wasogongeye ibi bihe ntabwo ajya agira irungu, ntabwo ajya aba lonely, ntabwo ajya agira irungu. Niyo wamunaga mu ishyamba, niyo wamunaga ku kirwa yamera nka Yohana byahishuwe. Haleluya. Ahubwo abagize umwanya wo gusabana n'umuremyi we, nta rusaku, nta biganiro, nta abagize umwanya. Ndinginga Data ngo tugirire imbabazi muri iki gitondo, agukure mu rusaku, agukure mu birangaza, kura umutima wawe kubitagira umumaro. Mumenyane udaciye mu mubwiriza butumwa, mumenyane udaciye mu mushumba wawe, mumenyane atari mu itsinda ry'abaririmbyi, mumenyane mumenyane nta cyabaye, nta evenema, nta wari abantu bakumbura amateraniro ariko badakumbuye Yesu. Hari abantu bibaza icyo bazambara nuko bazaseruka n'indirimbo uko bazayitondeka, ariko nyiri ibyo byose, nyiri uwo tubitura atarimo, umwami atugarure ku cy'ingenzi kubw'imbabazi ze. Yongera duhera ubuntu kuko n'ubundi yaduhamagaje ubuntu bwe tudakwiriye. Aduhera ubuntu duhuguke bera, aduhera ubuntu duhuguke. Haleluya. Uko niko nzakwibuka ku buriri bwanjye, nkagutegereza mu bicuku by'ijuru, kuko wambereye umufasha, kandi nzavugiriza impundu mu gicucu cy'amababa yawe. Uyu muntu ari mu butayu, arimo arahunga, ariko nta rungu, nta bwoba, kuko wambereye umufasha, kandi nzavugiriza impundu mu gicucu cy'amababa yawe. Umutima wanjye ukomaho ufatanye nawe. Haleluya. Ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira, azaturamira we n'umwizerwa, nta dusiga nta duta, ariko twe tujya tumuta, tujya tumusiga tugahugira mu bindi. Turinginga Data ngo aduhe inyota. Nasanze hari ikintu tudatizanya, sinabasha kugutiza inyota mfite y'umwami. Nabona byaye inkunda sinabasha kwibatiza. Inyota tuyikomora mu isoko y'agakiza kacu. Yaravuze ngo umuntu nagira inyota azahondi, muri Yohana igice cya 7 ya 39 kumanuka 7 kumanuka. Umuntu nagira inyota azahondi. Inyota ni verbe d'action, kuko inyota intera kugira icyo nkora. Ntabwo mvuga ngo ndamukunda ngo ngumaho, ndamukunda nkamugana, ndamukunda kantera inyota yo kubyuka mu gicuku, ndamukunda kambwi naba ndi umunyakazi mfite akazi kenshi, namugirira inyota weekend nkakuramo ubukwe bumwe, nkagabanyamo ibirori, nkagabanyamo anniversaire, nkagabanyamo bridal shower, nkagabanya kugira ngo nsigarane nawe. Haleluya. Kuko isi iduteje isereri kugira ngo idukamure. Umutima wanyu ukomaho. Haleluya. Kibabaza umutima w'Imana nabera bava mu rukundo bahoranye, kuko muri uru rugendo twagenewe guhora twigira imbere. Ntiturabo kugabanukirwa n'umunsi wa rimwe, twagenewe guhora twigira imbere mu busabane burushijeho kwimbika. Mana itugirire neza. Mu Byahishuwe igice cya 2 umurongo wa 1 kugeza kuri 5, ikintu Data yagaye itorero rya Efeso, kandi mwumva imirimo myiza bari bafite imirimo y'igitangaza. Byahishuwe 2 kuva kuri 1, ngo wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso, utufashe inyenyeri 7 mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza. Haleluya. Uno umwami wacu, ngo ufashe inyenyeri 7 mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu. Aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe. Urumva ko bari bafite ibintu byiza. Nzi imirimo yawe, bari bafite ibikorwa. Nzi n'umuhati wawe, nzi no kwihangana kwawe. Ngo kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Bari bafite na discernment, bari bafite imirimo, bari bafite ibikorwa. Ngo uzi kwihangana kandi warenganirijwe, izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaye. Tekereza iyo mirimo y'igitangaza hejuru. Ariko rero mfite icyo nkugaye, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nukwibuka aho wavuye ukagwa, yihanikize. Ntibavuze ko yasambanye, bavuze ko yibye,
ahubwo yirinda ibibi, afite umuhate, afite kwihangana, azi kurobanura imyuka, akamenya abapotere b'ibinyoma, akamenya bukuri, azi kwihangana. Yewe yarenganijwe n'izina rya Kristo ntiyacogora. Ubu hari abantu babanye n'Imana bavuga ati Imana ndakuzi, turaziranye, narakumenye, ariko warampemukiye, ariko nzakugumaho, nta kundi byagenda, ariko urukundo cwe rwaracendereye, ryashyaka na wamwete, kwa kundi yiheranaga n'umwami bikaryoha, byarazimye. Ngo nukibuka aho wavuye ukagwa, wihane ikizi, kureka urukundo rwa mbere, kora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri nkuri igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutihana. Iyo umuntu atakaje urukundo rwa mbere, inyota yo kunezeza Imana igenda igabanuka. Ubu hari abantu bakoreye Imana bakiga muri segonderi, bakunda Imana n'umutima wose, batagira ifaranga, bafite amapantaro make n'amashati make, bafite amajipo make, bafite agakweto kamwe, ariko bakunda Imana n'umutima wabo wose. Baba muri segonderi, bajya muri kaminuza, baba muri za JBI, baba muri za RAS, baba mu miryango myinshi, bavuga ubutumwa bwiza, bagenda n'amaguru, batagira amafaranga, batagira amamodoka. Bukeye Imana ibagirira neza, ibyo basengeraga barabihabwa, amamodoka barayagura, tugira imyambaro myinshi mu tubati twacu, tuzunguruka ibihugu, ariko tutakaza urukundo rwa mbere. Ishyaka ry'abarimbuka riradukambuka, rirashira, tukabana n'Imana mu mibare, hari butuzamure n'abari butwungura, akabariho tuba, urukundo rwa mbere rugatakara. Data tugarukeho kubw'imbabazi ze, Data tugarukeho kubw'imbabazi ze, Data tugarukeho, twe gukunda Imana urukundo rw'amashara rugurumana mu mwanya w'igisirimba, ariko uri wenyine mu nzu rukakuzimana, ndi jyenyine mu rugo rukanzimana. Mwuka wera tugarukeho, atugarukeho. Ibi ni ibintu by'umwihariko w'umuntu n'Imana ye, ibi ni ibintu bitamenywa n'abantu, kandi isi yadutaye mu mutego wo gukorera ibigaragara, ariko wowe nanjye twacika iyo mitego, twacika iyo mitego.